Sasa huyu sasa huyu Ariko ibintu mumaze kwigira muri iyi minsi, abakobwa b'iki gihe, umva, tuzagucunga mpaka ibintu uzigira byose tuzagucunga. Ye ndagenda ngo bajya kura ibintu mwigize mwirwana n'abasore. Tumaze kubamenya muri iki gihe, tumaze kubamenya. Tuzagucunga, ibyo uzakora byose tuzagucunga. Ye iki ubu se biriya bihungu mbona byirwa byeretse abakobwa hirya mu bihuru, buriya biba biri mu biki? Tuzagucunga, ntawe uzaba. Wase petit frère, wait ho gato, umva rata kamubaze ko mbona sinazi urananutse, sinzi ikibazo cyawe. Ubundi ufite ikihe kibazo? Ntacyo. Utangiye gukundana n'abahungu? Oya. Urabeshya kuko uzi neza ko hano nta kintu cyabuze. Ntacyo. Ntacyo? None se ko mbona umaze kunanuka, uraza hanze? Izo ni impamvu zanjye. Ntabwo ujya urya se? Ntabwo urya none? Uracyatunzwe. Aba se ushatse kutubwira yuko tugabura bike? Muri make ubwo tugabura bike. Ntabwo tugabura bikeya, ahubwo nyine kubyibuha hasi si ubushake bwawe. Aya ni ay'ubusa, tuzagucunga. Ye ibintu mwigize. Ese ntabwo Ntabwo watubujije, tuzagucunga reka. Hanze. Karame. Umusaza wawe yakomeje kugutalkingaho cyane, ashobora kuba wenda hari amakuru agufiteho. Karibu, karibu. Ushaka iki? Urashaka iki? Aya, tubwiye urashaka iki nyine, tubwiye ah se. Ko numva wisazira? Urashaka iki? Urashaka iki? Salamu rata, bize bite? Neza. Ushaka iki hano? Petit frère, buretse mbanze mvugana, bite? Nashakaga Ange nawe. Nashakaga Ange. Mwe muri bande muhimbaza? Muri abazamu ba hano se? Ange mupfana iki? Muri abazamu ba hasi? Ah, noneho wari uje uzi ngo turi abazamu? Humura, ntabwo turi abazamu. Muri iki se? Ntabwo turi abazamu. Mushakira iki? Nashakaga Ange, man. Mushakira iki? Okay, petit frère, mureke, mureke, mureke. Nzana ibintu. Okay, vayo urebe hanze Bangwe n'umurongo. Buretse, buretse, buretse. Se bro, ushaka iki, man? Genda. Shakira Ange. Genda gake. Come on, baby. Ange. Genda gake. Ange wamubonye? Wamubonye? This is my girlfriend. Ari nabikubwiye ngo uruntu rumeze nk'ururara, ntabwo uri kurureba uburyo rwakaraza imisatsi. Uruntu rwizera urwizera. Ange ni gani? Ntabwo uri kurureba. This is babe. Se mwari Ukamusuza ako se batubwiye ngo ntabwo n'abahungu, ntabwo batubwiye ngo Wewe maso. Izi mbwa numva zimukaniye ni aba. Ariko se nta nubwo bareka nkamusuhuza? Baby, ibi ni ibiki mbona? Wowe nakubajije ngo Aba ni basaza banjye. Aba ni basaza bawe bitwara bate? Rebe vuba, subira hariya, subira aho uturutse. Ariko nawe Ushaka kumuvugisha? Si uje kureba? Ange si wamubonye? Uyagure kaze, tumuhe intebe yicare, nta kibazo. Karibu, vayo hano, vayo wicare, vayo, nta Se sha. Bwicaye icara. Why not? Yicare, icara, icara umuvugishe, icare se nyine. Uje kuvugisha umukobwa se? Icare ngaho muganire. Petit frère nawe tuvugishe, petit frère nawe utari hano. Okay, ngaho. Ngaho vuga ibyo ushaka. Ibi ni ibiki mbona? Ibi ni byo wahamagaye? Urabyumva, ni basaza banjye. Basaza bawe? Buretse. Eh, Wamuhamagaye mwavuganye telefone, wamuhamagaje, wamuhamagaje telefone yanyu? Ntabwo namuhamagaye. None se Yaguhamagaye cyane, yaguhamagaye. Turutse. Ninde uguhamagaye wowe? Ase Turutse. mwumva mufite umunwa mare. Ndakubaza. Murabura iki? We kumani nani wa? Turutse. Ani wa? Turutse. Kuba ari iwanyu se? Ariko se Ntiwangandamiza mwaretse njyewe zinaturutse. kubangamira umushyitsi? Kumubangamira ni abashyitsi ushaka. Twakubwiye ko abashyitsi baza kugusura ari bagenzi bawe, abakobwa bagenzi bawe. Abo bahungu baturutse he? Mbese abakobwa nibo wagira inshuti bose? Twakubwiye ko dukeneye abashyitsi b'abahungu muri uru rugo. Ariko si utuvuge ko mwebwe Sha, nta muve muri- bakobwa. Manzi, wumve nkubaze ikibazo kimwe. Abakobwa- Nakubajije ngo wamuhamagaye, nabyumvise message yatambutse. Umuhamagaje telefone yawe? Nta telefone singira. Wamuhamagaye ryari? Ntabwo namuhamagaye. Ikibazo ni telefone, amafaranga arahari, my bro. Umuntu ikibazo ni telefone. Ikibazo si Ntase amafaranga. mushiki wacu agurwa amafaranga? Wowe ya Ntabwo telefone, niyo agurwa telefone umuntu amafaranga. yamugura. Kandi nari nabikubwiye ngo uyu mukobwa ntabwo mwizera. Eh? Nari nakubwiye ko uyu mukobwa ntamwizera, urangurana. Umva, petit frère, wait. Baby, Bakuguriye ibi ni telefone ibiki ntabyo mbona? nzi, utunze telefone ntabyo nzi, sibyo? Nta telefone mfite. Ibi ni ibiki ndi kubona? Kuzana telefone bakuguriye. Nta telefone mfite. Nta telefone ufite? Telefone wamuguriye nibwo? Nta nubwo, reka tuvuge ngo cyohereje iki gihugu tu Ya baby, sisha. We. Mufite ikibazo cy'amafaranga se men? Amafaranga arahari, amafaranga arahari. Ufite amafaranga, man. Amafaranga atari amafaranga. Uraho ntiwiyogosheshe, ufite Amafaranga umusatsi nk'urwano. Izi dread z'amafaranga zigura, bro. Muba muri aho muri abana bo mu bikire, mwaragoswe muri mu bipangu, mushaka amafaranga se? Niba ushaka, okay, niba ushaka kumuvugisha. Njye ndashaka kuvugisha baby wanjye, ni amafaranga. Kanda akanyenyeri. Amafaranga se? Gira vuba, kanda. Mbwira nomero, mwana, muvana ibyo ngibyo ngaho. Ikibazo ni amafaranga. 078. 07 kangahe? 078. Eh. 40. Kangahe? 832. Aha. 75. Aha, bashyiraho 50,000, yego, ntabwo abaye ngaho, ni mu makanya tuganira. Yasendinge nyabona. Aya mafaranga yaje rero ako gatelefoni kawe. Ntarayabona se ko? Cyane. Ntarayabona, nta kintu twavuga. Amafaranga arahari, jya unampamagara nkubite n'akandi kantu, ariko uyu mwana mbanze mbone tuganire. Petit frère, senkani wakinuwe, tugiye ku muhanda noneho, urumva tugiye kubaha akanya gatoya, urumva baganiraho, turaje no. Oya mwe, amafaranga arahari, nta Umva, kibazo. umva. Nimunayamara mugaruke mbatere Umva, nta musore. kibazo. Zumve. Turakwemereye, ariko wirinde kumusoma. Oya, ntabwo musoma ma. Wirinde kumusoma. Oya, ibyo byo ntabwo birimo. Eh. Ntabwo birimo. Petit frère. Njye ni ukumuganiriza Utamusoma. gusa, ubundi nigende. Genda. Nta bitanje, baby, nyegera. We. Mu byo twavuga. Twavuga ko nta bintu byo gusomana birimo ubu. Twavuze ngo Ushaka andi mafaranga se? No, amafaranga. Twakubwiye gukimana, ntabwo twakubujije kumusoma wowe. Abantu mushaka amafaranga. Nakubwiye ngo iki gihugu ntabwo ari shyashya rwose, tuzayo. Ugiye kumusoma ku ngufu? Gusa mwaretse akansubiza. Ntabwo ngiye Mwabonye. kumusoma. Byahindutse n'amafaranga yambwiranya gusa. Musunikira ubusabwe agenda. Oya, ntabwo, oya, ntabwo. Amafaranga yanjye muranye mwana. Muzayaruka. Oya.